nyandiko amaherezo azakarara misi. Yes, nguko narimaze kubabwira rero mu kanya kashize imbere ya kiriya kiganiro turi kuganira ku nyandiko ya Alisa Roth yegeranije avanye mu gitabo cyiswe ngo The Weeping Prophet Who Was Jeremiah, cyangwa se Yeremiya yarinde umuhanuzi wariraga, cyangwa se umuhanuzi w'amarira. Abantu beshibigira ko Yesu yaheze kumva. Yeremiya bakunda kumwita ngo ni umuhanuzi w'amarira cyangwa se w'amaganya, kuko ibyo yahanuye akenshi byabaga birimo amaganya no kurira, avuga ibyo abantu bari barimo icyo gihe n'uburyo Imana itari ishyigikiye ibyo bari barimo. Nari nabikubwiye yuko Yeremiya yahanuye mu bwami bwa Yuda, hanurira ndetse n'abandi ubundi bwami bari bagiye kugenda. Imana rero yashyizeho Yeremiya kugira ngo yubike amahanga, abwire igihugu cyabo yuko ibyo bari gukora Imana itabishyigikiye kandi izabakina ku mubyimba. Niki Imana yari yaramuzaniye. Yeremiya, mbere yuko tuvuga kuri Yeremiya, reka tubanze gato tuvuge icyatumye Yeremiya hanura bira bintu yahanuraga. Ubundi habaye umwami witwaga Salomo, mu gihe cye Imana yari yaravuze ibintu bikomeye cyane, ivuga yuko niyacumura Imana itazamuhana, izamuhana nk'umubyeyi, ubwami bwe ikaburinda, ikibazo kikazavuka nyuma ye nk'uko yari yarabisezeranije umukambwe Dawidi. Niko byagenze, Salomo akimara kuvaho yagize umuhungu wamukurikiye witwaga Rehobowamu, utaragize ubwenge, ubwami bucikamo kabiri, igice kinini kiba icy'i Samariya, ikindi ari nacyo cyagiye ikindi gice kiba icya Yuda cyangwa se icy'Ubuyuda, hanyuma buri gice kikagira umwami wabyo. Ubwo bwami bwombi bwaje kugwa mu byaha, bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana ikajya ibatumaho abahanuzi bababwira bati, ibyo muri gukora Imana yabibujije basogokuruza bacu, nimusigeho. Ariko ntabwo bumvaga muri icyo gihe. Yewe, banateguzwa ko bagiye kunyagwa, nta muntu hari ubyitayeho. Buke mu mwaka wa 2021 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, na 2022 nibwo abashuri baje baragenda banyaga ubwami bw'amajyaruguru, igice cyabwo kiragenda, hasigara ubwami bw'amajyepfo bw'Abayuda. Ari nacyo gihe Hezekiya yatatse icyo gihe, nawe ataka kuko bari bagiye kumutwara, ajya kwinginga muri buka Hezekiya, ajya kurira Uwiteka kubwo inyandiko zari zoherejwe n'umwami wari ukomeye cyane w'Abasiriya witwaga Senakeribu, amubwira ati, ibyo bintu wiringije ubwoko bwawe ubabwira ngo Imana yanyu ubabazi ibyo mu majyaruguru ko nabagenje, nibyo buryo yari arimo amubwira. Rero Hezekiya ajya kwinginga Uwiteka arira cyane, kuko kiriya gice cy'amajyepfo bari bakigerageza kumva aho gake by'Imana ivuga. Ajya kwinginga Uwiteka amubwira ati, undengere ku mwanzi wacu Senakeribu. Imana iramubwira ati, ubwo wansabye kukurengera ndakurengera. Niko byagenze rero. Icyo gihe Senakeribu ntabwo ibyabaye agishoboye ubwoko bwo mu majyepfo bw'Abayuda, ariko abo mu majyaruguru yarabatwaye yarabigaruriye. Icyo gihe rero Hezekiya yaje gukurikirwa n'umuhungu we w'umunyantege nke witwaga Manase. Manase yakozwe ibyangwa n'Uwiteka, birangira abashuri n'ubundi bigaruriye babandi bari barananiranye. Yesu agiye akurikiraho abandi bami b'abanyantege nkeya, niko Bibiliya ivuga, bakoze ibyangwa n'Uwiteka nk'uko Alisa Roth yabyanditse. Hanyuma haza kubaho ubundi bwami bwa Yosiya. Yesu yaheze kumva. Navuga kandi icyo gihe ntibyari bimeze neza cyane.
ariko nyuma haje kubaho ingoma ya y'Ibabuloni, Abakarudaya batsinda Abashuri, bigarurira Abashuri ndetse banigarura n'ibice bari barafashe birimo na bwa bwami bw'Abayisraeli bari baratwaye nabwo babujye mu boko yabo. Ngibyo rero ibyabaye. Reka rero tuvuge gato kuri Yeremiya ari kugira ngo banze wibuke gato ngo usubize inyuma ho gato ya wibuke ibyari byabaye. Nakubwiye ko Yeremiya yavukiye aho bitaga Anatot, bavuga ko ari muri mayiro eshatu uvuye muri Yerusalemu mu majyaruguru y'Iburasirazuba bwa Yerusalemu, cyangwa se reka migeranye na kilometero nk'eshatu uvuye aho ngaho. Yahamagariwe kuba umuhanuzi, bavuga ko yari afite imyaka 13 yari mutoya cyane. Ajya kuba umuhanuzi hari ku mwaka wa 13 ingoma y'umwami Yosiya. Yeremiya yakoze ubuhanuzi cyangwa se yakoreye Imana mu myaka igera muri 40 asavinga ubwami bwo mu majyepfo bw'Ubuyuda, niyo yakoze cyane igihe kirekire. Aha rero iyo dusoma batubwira yuko Yeremiya yakoze imyaka 40, nta muntu uzi igihe nyirizina yaba yaravukiye, cyakora tubona Imana imuhamagara nawe atabyemera, avuga ko ari umwana mutoya atazi kuvuga n'ibindi. Yusomye Yeremiya rimwe gatandatu herekana uburyo Imana yamuhamagaye ikamubwira ko yari yaramushyizeho kuva kera, ikamutoranyiriza kuba umuhanuzi uzanurira amahanga. Nyuma y'imyaka myinshi rero yigisha avuga iby'ubwami bw'Imana, yahuye n'intambara zitari zimwe ku buryo n'umuryango we waje kumwanga. Yewe Bibiliya inagaragaza ko bashatse kumwica inshuro nyinshi kubw'ubuhanuzi yabaga afite butari bujyanye n'icyerekezo cy'icyo gihe. Impamvu uvuze ngo icyerekezo ni uko ubwami bwabo hari byo bwabaga bwarashyizeho, nyamara akaza abirwanya yempoza ubwami, arwanya icyo ubwami bwavuze, akavuga ati nubwo muri Imana ivuze ko izabakina ku mubyimba, Imana ivuze ko mwayibabaje. Iyo usomye rero uhereye ku murongo wa gatanu w'igice cya mbere, tubona yuko Imana imubwira ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka ngo ushyireho kuba umuhanuzi uzanurira amahanga. Nuko ndavuga nti nyamuneka, uwo ni Yeremiya nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutuma bose uzabasanga, kandi nzagutegeka icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntukabatinye kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Uwiteka yerako arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubika, kubaka no gutera imbuto. Ngibyo ibyo Yeremiya yarahamagariwe rero. Kuva icyo gihe rero yatangiye kurandura no kubika, nyine bigera naho imiryango rimwe na rimwe batamwumvaga, yewe harimo n'abashatse kumwica bo mu gihugu, kuko yabaga avuga ibintu bitandukanye n'ibyo yagakwiye kuba arimo avuga mu gihugu. Kandi icyo gihe ubwami bwabo bwari bufite ibibazo byinshi, bari bameze nk'abataye Uwiteka, niko nabivuga, kuko Imana ntabwo bari bakishyize imbere, kandi ariyo yari yabahaye igihugu. Agakomeza yibutsa ati mwibuke ukuntu mwaje muri iki gihugu, mwibuke uko byagenze abasogokuruza bacu. Yusomye ubuhanuzi bwa Yeremiya 11:21, haravuga ngo nicyo gituma Uwiteka avuga iby'abantu bo muri Anatoti bashaka kukwica, bavuga bati ntugahanure mu izina ry'Uwiteka kugira ngo udapfa uguye mu maboko yacu. Abo ni Benewabo, bavuga ko Benewabo muri Anatoti bavugaga bati uzadukorera ishyano. Urumva buri gihe ufite umuntu ufitanye isano ukumva arimo aravuga ibyo ubwami butemera biba bitoroshye. Uwiteka nyiringabo avuga atya ati dore ngiye kubahana abo ni babandi bo muri Anatoti, abasore bazicishwa inkota, abahungu babo n'abakobwa babo bazicwa n'inzara, kandi ntazagira urokoka wo muri ubwo bwoko, kuko nzateza abantu bo muri Anatoti ibyago mu mwaka bazahanirwamo. Yeremiya yanuraga ibintu bikomeye cyane, bashatse kumwica nyamara rimwe na rimwe niwe ugaruka kubahanurira.
Yusomye 12 mu wa gatandatu usanga avuga ngo kuko nabo muvindi imwe n'inzu yaso abona bo bagukoreye iby'uburiganya basakuriza inyuma yawe ariko naho bakubwira neza ntukabizere. Ibyo ni by'Imana yabwiraga Yeremiya. Yeremiya yagize intambara zire mu rugo rw'iwabo, umvise ko nawe mu rugo rw'iwabo Imana ari bumbwiye ngo ntukabizere, bagusakuriza inyuma ariko ntukabizere kuko bagukoreye iby'uburiganya. Imyaka yakomeje kuba myinshi, yewe bavuga ko bagerageje kumutera ubwoba, umwami yaramuhamagaye aramukanga amutera ubwoba, baramusebya hirya no hino, hari umunsi bamusebeje yahuye n'intambara, hahagurutse abahanuzi bashaka kunyomoza ibyahanuye. Inshuro nyinshi Yeremiya yahuye n'intambara zitari zimwe, yahanura agahita ahaguruka abandi bantu bitwa abahanuzi bakaza kuvuguruza ibyo yahanuye, akaboneka abantu bamusebya, yewe nawe yageza no gacika intege aravuga atari ku Uwiteka bura ntiwanshutse. Hariho umuhanuzi witwa Hananiya wigeze kunyomoza ibyo yari yahanuye. Yeremiya yaramaze iminsi avuga yuko abantu b'i Buyuda bagiye kugenda uhereye ku mwami Sedekiya, noneho avuga iby'uko nk'isomye mu buhanuzi bwa Yeremiya 28 haravuga ngo uku ni umurongo wa kabiri nyine ubwo yarimo hanura umwami Sedekiya umwami w'Ubuyuda, nibwo arakigera ku ngoma haracimye ukwezi kwa gatanu konyine, nuko aramuhanura ngo uku ni ku Uwiteka nyiringa Imana ya Isirayeli ivuze iti, naciye uburetwa bw'umwami w'i Babuloni imyaka 2 nishira nzagarura ha ibikoreshwa by'inzu y'Uwiteka. Ibi ntabwo ari wabihanuraga, ni uwamuhinyuzaga. Yari amaze guhanura ibindi bikomeye cyane, yari amaze kubwira ko bagiye kugenda. Yabwiye umwami yisomye 27 Yeremiya yahanuriye umwami, reka nsome 27:12 mwumve. Maze mvugana na Sedekiya umwami w'Ubuyuda nkurikije ayo magambo yose, ntimuyoboke umwami w'i Babuloni, nimuyoboke umwami w'i Babuloni mumukorere, wumve we n'abantu be kugira ngo mubeho. Ibyo arabihanura abantu bataranyagwa bari bataragenda. Kuki mwapfa wowe n'ubwoko bwawe muzizi inkota n'inzara n'icyorezo nk'uko Uwiteka yabivuze ku bwoko bwanga gukorera umwami Babuloni? Kandi ntimukumvire amagambo y'abahanuzi babwira ngo ntabwo muzamukorera, muzakorera umwami w'i Babuloni, kuko ibyo babahanurira ari ibinyoma. Ibyo ni Yeremiya yari urimo bibabwira, kandi bahanura ntabatumye, ahubwo bahanura ibinyoma mu izina ryanjye kugira ngo mbirukane ngo mupfe mwe n'abahanuzi babahanurira, ni ku Uwiteka avuga. Kandi nabwiye abatambyi n'ubu bwoko bwose nti uku ni ku Uwiteka avuga ngo ntimukumvira amagambo y'abahanuzi babahanurira bati dore ibyakoreshwaga byo mu nzu y'Uwiteka bigiye kugarurwa vuba bivanwa Babuloni. Reka nihute mwumve 22 babwiye ngo bizajyanwa Babuloni kandi niho bizaguma kugeza umunsi nzajya kubyenda nkabigarura kubisubizayo ahabye, ni ku Uwiteka avuze. Akimara guhanura ibyo ngibyo rero yari afite imbago yari yiziritse, kuko yakundaga guhanura akoresha ibimenyetso. Yeremiya yari yiziritse imbago mu ijosi, abantu umuhanuzi wundi witwaga Hananiya ahita azarazimwambura arazivunagura ahita avuga aya magambo ngiye kuvuga. Mwumva uko yahise we ahanura ako kanya ngo uku ni ku Uwiteka nyiringa Imana ya Isirayeli ivuze iti, naciye uburetwa bw'umwami w'i Babuloni, wumve imyaka 2 nishira nzagarura aha ibikoreshwa by'inzu y'Uwiteka byose. Ibyo ni Nebukadinezari umwami w'i Babuloni yakuye ahangaha akabijyana i Babuloni. Kandi Yekoniya mwene Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda n'imbohe zose z'Ubuyuda zajyanwe i Babuloni, nzabagarura aha kuko nzaca uburetwa bw'umwami w'i Babuloni, ni ku Uwiteka avuga. Maze umuhanuzi Yeremiya yitabwirira umuhanuzi Hananiya imbere y'abatambyi n'imbere ya rubanda rwose rwari ruhagaze mu nzu y'Uwiteka ati, birakaba uko nguko Uwiteka azabigenza atyo
Uwiteka soza amagambo yawe wahanuye yo kugarura ino ibikoreshwa by'inzu y'Uwiteka byose nabajyanwe burona rimbohe ariko wowe umva ijambo ngiye kukumvisha wowe na rubanda rwose abahanuzi ba kera batubanjirije twembi bahanuye iby'intambara n'iby'ibyago n'iby'ibyorezo biraba mu gihugu mu bihugu byinshi no mu bwami bukomeye none umuhanuzi anura iby'amahoro ijambo rye riri n'irisohora niho azamenyekana ko yatumwe n'Uwiteka koko Hanani ahera ko akura bya biti by'imbago mu ijosi y'umuhanuzi Yeremiya arabivuna. Yeremiya uziki nahise amubwira. Ijambo ry'Uwiteka ritariza kuri Yeremiya itagendera amubwira aramubwira ngo genda ubwire Hanani yuti uku ni ku Uwiteka avuga ngo wavuna gw'imbago y'igiti ariko uzakora iz'ibyuma mu kimbo cyazo. Koko uko ari kuwiteka nyiringa imana ya Isirayeli ivuga iti nshyize imbago y'icyuma mu ijosi ry'ayo mahanga yose kugira ngo akorere Nebukadinezari umwami wa Babuloni azamukorera kandi muhaye n'inyamaswa zo mu ishyamba maze umuhanuzi Yeremiya abwira umuhanuzi Ananiya noneho umva ati umva noneho ibyo uwiteka avuze ntabwo yagutumye ariko wateye ubwoko kwiringira ibinyoma Ya nari nimo mvuga yuko Yeremiya huye n'intambara nyinshi hahagurutse n'abahanuzi bamurwanyaga bagamije gukora icyo nakwita propaganda y'ubwami ngo bizeze rubanda bitariho ariko Yeremiya ntiyacikaga intege baramurwanije cyane uretse n'abahanuzi Yeremiya huye n'intambara ikomeye cyane y'ibikomangoma n'ibisonga by'umwami baramukubita inshuro nyinshi baramufunga bana mureze uko ari umugambanyi bamushyira muri gereza zabisoma mu buhanuzi bwa Yeremiya 37 kuva ku murongo wa mbere yewe bigeze kumujugunya hasi mu cyobo bamushinja yuko ngo avuga iby'umwami iby'umwami adashaka arimo agomesha rubanda yewe akanavuga ibice intege rubanda yaragambaniwe ariko agakomeza kwabwira ati nubwo mwankora ibi ngibi amaherezo muzagenda tu arije bamushyize mu cyobo ahanuriramo nyina babaye cyane ariko akababwira ko bagiye kugenda akabwira ati muragenda mwanze mukunze nubwo mwankora ibi ngibi ariko nawe mwitegure kugenda hari umugabo witwaga Shefatiya mwene Matani bavuga ko ari we wazengereje cyane n'undi witwaga Pashuri bazengereje Yeremiya cyane icyo gihe ku buryo bamujugunye mu rwobo bisaba ko aza gukurwamo n'uwitwaga Ebedimeleki wamukuye mu rwobo bavuga ko yari umunyegiputa nako yari umunyetiyopiya rero yahuye n'intambara nyinshi kuko yaziraga ibyo yahanuraga bitari bijyanye n'icyo umwami yabagashaka barimo tuvuga kuri Yeremiya tuvuga n'uburyo yafashwe akagirirwa nabi akaza gukizwa na Ebedimeleki ari umunyetiyopiya wari uri hariya Ibuyuda ya bavuga ko Yeremiya abayeho ubuzima butari bwiza cyane ku buryo n'isi yaramwangaga isi icyo gihe n'abantu b'icyo gihe baramwangaga kuko yewe bavuga ngo ko ataranemere no gushyingirwa kuba yagira umugore nabyo ntiyarabyemerewe abashakashatsi niko babyerekana bakerekana ko yageze nubwo kugira umugore atabyemerewe urumva ko n'umuryango wari waramutaye rero iby'umugore nabyo ntibyari bushoboke nkuko izi nyandiko zibyerekana ndetse abantu ntibamwizeraga yabagaho wenyine baka burya ahubwo yahoraga yiteguye kwicwa yiteguye urupfu kubw'ibyo yabagahanura iyo usomye mu buhanuzi bwe igice cya 16 murongo wa kabiri haravuga ngo kuko Uwiteka ariko avuga ko ku bahungu no ku bakobwa bahavukiye no kuri ba nyina ubuhanuzi bwe igice cya 16 murongo wa kabiri haravuga ngo ahangaha ntuzahashakira umugore kandi ntuzahabyarira abahungu n'abakobwa urumva ko Imana yari yaramubujije ariko abasesengura bamwe bashakashatse muri iyi nyandiko yiswe ngo The Weeping Prophet bakavuga ko ngo icyatumaga iyo basesengura bavuga ko Imana icyatumye itemera ko abyarira hari ahantu n'ubundi nuko batamukundaga ngo nta n'umugeni ari buhabona ngibyo rero
Igihe abandi bari baragiye ba mbere muziko bagendaga bagenda mu byiciro abanyagwaga we yarasigaye asigara I Buyuda ari naho yaje kwandika inyandiko iri mu gitabo cyenyine mu buhanuzi bwe yari yaramenye ko bagezeyo bamwe batangira kwisonzesha abandi bajya mu masengesho adashira abandi batangira byo kuvuga ngo turataha vuba akomeza guhanura we wari Buyuda we ari mu bantu banajyanwe nyuma ariko noneho yandikira abari baragiye urwandiko rwari rukomeye cyane abatuma hari ababwira ati icyo nshaka kubabwira nagira ngo mwitware neza abantu mwagiye muhitware neza icya mbere Imana yarabatanze nyine mwaragiye mwubahe umwami waho kuko ni mu mwubaha bizabahesha amahoro ikindi musengera ubwo bwami bwaho ngaho namwe mubona amahoro ikindi muhinge kugira ngo muzabeho ibyo bintu byo kuvuga ngo ntimuzakora ubukwe n'ibindi reka da abafite abahungu ni mubashingire n'abafite abakobwa mubashingire ntabwo muzataha vuba ni kuwiteka avuze hari ijambo nkunda kumva abantu benshi bigisha rimwe na rimwe bakaryisha no muri context atari yaryo Yeremiya 29:11 ni ijambo rizwi cyane havuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira si bibi n'ibyiza kugira ngo mbare mu mutima bizabahanye mujye musoma ibyabanje kuvugwa mbere yari yababwiye ati abafite abana mu bashingire abafite ibyo guhinga ni muhinge icyo gihugu mugisabire umugisha kugira ngo namwe mubone umugisha kuko gutabyo ntabwo muzataha vuba manito yabwira ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira si bibi n'ibyiza rero riraje mu noho ryavugiwe rwari urwandiko abandikiye rwari nk'ibaruwa yandikiye abari baragiye iyo usomye 29 urabibona yari yandikiye abari baragiye bose abwira ati mutazishuka ngo murataha vuba muracyafite igihe kirekire aho ngaho muzanatinda ndetse byari ibintu bikomeye cyane babyumvise kuko bari bazi yuko ya myaka babwirwaga ngo ntibazatinda muraje musure mu gihugu cyanyu ikindi bangaga gusengera hariya bakavuga ko batavuga izina ry'Uwiteka mwariya aha urwandiko rwanditswe icyo gihe rwajyanwe n'uwitwaga Erasa mwene Shafani na Gemariya bo kwa Irukiya icyo gihe Sedekiya niwe wabohereje I Babuloni arabandikira rero ati uku ni kwiteka Imana ya Isirayeli ibwira abajyanwa ari imbohe bose abo yateye kuva mu Yerusalemu bakajyanwa I Babuloni ari imbohe ati nimwibakira amazumo yabemo kandi muhinga imirima murye umwero wayo mwishakira abagore mubyara abahungu n'abakobwa kandi mushingira abahungu banyu n'abakobwa banyu kugira ngo nabo babyara abahungu n'abakobwa mubone kuhagwirira mwe kuzatuba wabyumvise kandi murwa nategetse ko bazabajyanaho muri imbohe muzawushakire kuba amahoro musabire kuwiteka kuko mu mahoro yaho namwe muzagira amahoro uku ni kwiteka nyiringa Imana ya Isirayeli ivuga iti ntimukemere ko abahanuzi bo muri mwe babahanurira n'abapfumu banyu bakaboshya bakabobya ntimukite no ku nzozi mujya murota kuko babahanurira ibinyoma mu izina ryanjye sinabatumye ni kuwiteka avuga ahubwo Uwiteka aravuga ati imyaka 70 yahanuriwe I Babuloni nishira nzabagendera mbasoza y'ijambo ryanjye ryiza rituma mugaruka ino erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi kugira ngo mbare mu mutima ibyo muzabona hanyuma ni kuwiteka avuga kandi muzanyambaza muzagenda munsenga nanjye nzabumva muzashaka mu mbone ni mushakana umutima wanyu wose umvise ibyo abanje kubabwira ngo mubyare kugira ngo mutazatuba kandi uwo murwa wabajyanye ubwo arimo avuga nyine Babuloni babatwaye muhasabire baba amahoro namwe muzabona amahoro niba bari amahoro rya jambo rero ry'uko ngo Uwiteka azi ibyo yibwira azatugirira ryabwiwe Abisirayeli igihe bari bari mu bunyage babwira ati mutibeshya ngo mugiye gutahava ntimunizere iby'inzozi murota imyaka 70 itarashira ntabwo muzavina muzaviyo ngiyo mwagiye ntimwizere iby'abahanuzi bababwira ntimwizere iby'abapfumu bababwira yewe n'inzozi murota zibabwira ko mutahavuba muzire izo muzirengagize 70 nishira nibwo muzataha byari bikomeye kubyumva ariko nyine niko byagenze kandi nabwo gutaha nuko bagize amahirwe bakagira abandi bantu babyibuka ko imyaka yarenze bagataha ariko ubundi Imana yari yavuze ati
ndimwizera ibyo abahanuzi ariko babwira ya ibyo byose ni Yeremiya bihanuraga nawe rero byaje kurangira agiye barabatwaye habaye ibintu byinshi habaye akavuyo birangira bajyanwe abenshi baragiye n'umwami Sedekiya nk'uko yari abimuhanure kuko yarambwiye ati umwami w'Ababuloni naza Nebukadinezari ntuzamurwanye kuko n'umurwanya azakwica ugomba kureka bakagutwara niko byagenze barabatwaye abibwami barabatwara ibikomangoma n'imfura z'ibwami zose barazijyana Yeremiya rero nibwo yageze akagarira vata igihugu cyacu kibaye amatongo bavuga ko rura rwandiko rw'amaganya Yeremiya rwaba rwaranditswe n'undi yaragiye nawe yibaza igihugu cyabo ukuntu kibaye ya ngibyo rero amateka yerekana yuko Nebukadinezari yaraje afata Yerusalemu arayisenya yewe bana bavuga ko buriya Nebukadinezari nawe wategetse yuko Yeremiya yarekurwa kuko asanze bari barongeye baramufunze ingabo ze zitegeka ko arekurwa baramurekura ahita ajya bitaga imisipa ari naho inyandiko zerekana ko ariho amateka ye amera nk'arangiriye kuko ibindi ntitubizi byaje gukurikiraho meze nk'aho birangirira aho ngaho inyandiko zivuga ko ashobora kuba yarajyanwe imisipa agacika n'abandi bantu bakeya bakajya gutura nyuma baje kuva iyo ngiyo ngo bajya gutura muri Egiputa mu myaka 585 kugira 82 bivuga ko yabari amaze imyaka 2 ibyo nibyo bivugwa kuri Yeremiya muhanuzi hanyuma inyandiko iyo usomye inyandiko z'abakuru mu itorero abashimwa ko ari bakuru batowe muri ibyo bihe bya kera ndetse banagize uruhare rw'ibyo dufite uyu munsi reka mvuge gato ku nyandiko y'umupere w'itorero mukuru witwaga Tetrian Tetrian yavuze yuko Yeremiya yabarishwe yishwe na bene wabo bakicirwa ahitwaga Idafane Idafane ni muri Egiputa bavuga ko bene wabo bamufashe b'abayahudi bene wabo baramwica bamuteye amabuye bamuziza ibyo yakomezaga guhanura no muri naho yarari bavuga ati ariko uyu mugabo tugenda na buri gihe utagira ikintu cyiza avuga mu kanwa ke ngo bamutere amabuye bamwiciraho ngaho kandi nzareba imana yanjye umucunguzi wanjye hari n'abandi bashakashatsi mu nyandiko zimwe na zimwe hari nk'igitabo cyiswe ngo The Tradition of Jeremiah's Martyrdom bavuga ko yashobora kuba igihe bari baracitse bakajya mu Egiputa n'ubundi kuko umwami w'Ababuloni yongeye gufata na Egiputa akayigarurira amateka amwe n'amwe harimo bamwe mu bashakashatsi bavuze yuko Yeremiya ashobora kuba yavanwe muri Egiputa ndetse n'itsinda ry'abantu bari barajyanye bajyanwa i Babuloni ari naho yaje gupfira abo n'abandi babitekereza uko ngo ariko inyandiko nyinshi zerekana ko ashobora kuba yarishwe atewe amabuye yewe hari n'abavuga aba bashakashatsi bagera kure bakagera ku rwandiko rwandikiwe abaheburayo 17:37 ahantu bavuga ngo bamwe bishwe batewe amabuye bakavuga ko ari Yeremiya buriya bari bashatse kuvuga ariko nta wuzi neza bose bari mu rungabangabo kuko n'ibyo ubushakashatsi rimwe na rimwe hari igihe bidahurira ku bintu abandi bakavuga ko ashobora kuba yaraguye hari mu Misiri anashaje bisanzwe cyangwa se bakaba baramuteye amabuye muribuka hari igihe nigeze kubabwira gatoya ku bwoko 10 bwa amoko y'Abisirayeli yabuze hari amoko y'Abayahudi buraya bavuga ko yaba yarabuze iyo bavuga abayahudi batashye n'ibyuko uyu munsi batashye bakaba bafite igihugu cya Israel hari ubwoko bumwe na bumwe batabona butagaruka muri amoko yatashye yes amoko bavuga ko ashobora kuba yarabuze bavuga ko harimo n'abahunganye harimo abo bavuga ko bashobora kuba barahunganye na Yeremiya bakanajyana nigeze kuvuga yuko buriya n'umwamikazi w'Ubwongereza bikiye koko bikekwa ko yaba
amahoro yabakomoka ku bantu bo kwa Sedekiya muri ibyo bisekuruza bura niko bakeka kuko harimo nabagera kure bakavuga ibyayo moko 10 yabari yarabuze bakavugamo yuko babaracikishijwe na Yeremiya ariwe bagiye bakwira isi yose kugiza nubwo bageze mu burayi kuko iyo bavuga umwamikazi w'ubwongereza uyu nguyu uriho bavuga ko igisekuruza cyabo nabo gikomoka mu miryango y'abayahudi ba kera ya ibyo twigeze kubivugaho ariko nta makuru yizewe yabyo ahari ariko hari ukuntu bakurikiranya bakerekana yuko bano buno bwami bw'ubwongereza bukomoka kuri bari abantu bo kwa Sedekiya ndetse bakomotse ku mukobwa wa Sedekiya wajyanwe na Yeremiya mu bana b'ibwami bari baracikanwe na Yeremiya bagiye muri Egiputa nyuma bakazagenda batorongera ari ururekane rurerure bikaza kurangira ari bo bavuye mabanga bakomeye mwisi amoko 10 n'imiryango yabuze baba bara yuko harimo abacikiye muri Afrika bakabara n'abagiye bagenda mu bihugu byose byo ku isi ibyo ni amateka maremare araho nga icyo nashaka kugarukaho nuko Yeremiya yaguye mu Misiri abenshi bemeza ko yabarashaje ari mu Misiri kandi kwa maereso asagarara Misiri Chongo si wajariyo Kandi kwa maereso asakarara misi Yeremiya ari ibintu byatumaga ahaguruka kuvuga buri gihe byari byarabaye mu gihugu cye Nawe uje ureba tazabigira kuko Imana irabyanga urunuka Icyambere ubwoko bwe bwari bwaragiye kuramya ibigirwamana kandi cyari kizira imana rera bibabwiye ikindi bacaga imanza zitabe zibera bakarenganya bakwiye kure kutarenganywa baka yewe yabasabaga kwihana kuko bari barakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka cyane bacaga imanza zihohotera rubanda bakarenganya impfubyi n'abakene ikindi imana yabanengaga nuko baramyaga ibigirwamana cyane ikagiyutse ati mwibuke ko ubwoko mwaje musanga muri kino gihugu nabo basokuruza abantu basanze hano ari cyo kintu napfaga nabo rero byaje kurangira uko kutumvira gutunya imana ibohereza nuko y'ubunyage bamaze imyaka 70 nyuma barataha bamwe baguye yabandi no mu gutaba byabaye ibibazo ubutanza kugira kurezira n'urugendo yakoze kugira ngo yongere gukemura ibibazo byari byaravutse kuko batashye bamwe barashyingiranwe n'abanyamahanga kandi Imana rero bibabujije n'intambara byakuruye muri bo Yesu reka mbifurize kugubwa neza cyane mwese abo turi kumwe twavugaga ku buhanuzi bwa Yeremiya ku muhanuzi Yeremiya n'uburyo yaguye mu bunyage mu bihugu by'ubunyage bamwe batekereza ko yabaraguye hariya nyine twavuze twanatinzeho tuvuga cyane muri Egiputa